Hallo, hallo. Naramutse mwiriwe. Aho muherereye hose. Reka ntegereze gatoya ko hari uwikonekta. Uyu munsi ikiganiro cyacu ni cyakindi cyejo cyacitsemo. Simbashe kubona uko ngikomeza cyitwa ayo maranga mutima yawe n'ubusazi. Wowe usa kwikonekta umbwire niba ushobora kunyumva. Najyanye abamarayika mu bandi bamarayika nangiye gatoya ntinzeho gato nangiye ntinzeho gatoya kuko nagize ikibazo mu kuzana bwiye umwe nti mbajyanye mu bandi bamarayika arishima cyane ati mama ati natwe kuko turabamarayika ndamubwira nti yego ntiyasigaye mu mwanya mama giye gutigisa ijuru mama giye gutigisa ijuru umwana mbugiye ngo mama giye gutigisa ijuru aranyitegereza aravuga ngo mama ngo giye gutigisa ijuru ngo nirigwarikitura hasi ni nirigwarikitura hasi twese tureta twinjiramo ngo niba ari gutyo ngo uza gutigisa ijuru uri kaza kwikubita hasi tukaza twese kwinjira mu ijuru ati ibyo bintu ntago mbyinjiramo ndababwiye ngize ikibazo mbere yuko twinjira umwana yanze kwinjiramo ngo mama giye gutigisa ijuru ari nge wabyiteye mara iminota 10 muri discussion zidashira bya byintuze by'ijuru riza kuba ngayo rero ubu bari ahantu bari hano nazanye abana ahantu gukina kugira ngo nange mbashe gukora life kuko nubwo ndi mu rugendo nabo bagomba kugira ntuze bari muri vacances bagomba kugira gufata plaisir zabo nanjye gahunda zanjye zigakomeza urakoze rero wowe uri kundeba mbwira neza niba uri kunyumva kuko ahangaha hari udusaku mbese tuva mu bamarayika muri makeye mbwira niba koko uri kunyumva uri kumva ijwi ryanjye mbashe noneho gutangira iki kiganiro neza nyandikira munsi koko umbwire niba uri kumva ijwi ryanjye neza ihangane unyandikire umbwire koko niba unyumva ndikubona nta wandika yego uranyumva urakoze cyane kumbwira rero natinze kuko nubundi ntangiye ntinze ndabasuje mwese kandi ndabayakiriye ndanezerewe kuba bashije kwikonekta ndanezerewe cyane ku munsi nk'uyu nguyu amasaha nk'aya ngaya ku buryo mbasha gukomeza ikiganiro cyanjye kiza gufasha abantu benshi baza kukisangamo kuko abantu benshi usanga bitandukanya nabo cyangwa bakibura batazi koko ibibera mu mubiri wabo batazi koko ari impano y'Imana bagendana ugasanga wenda naho bari environoma mbese aho bari naho bakurira ugasanga ibibarimo batabasha kubibona ku buryo umuntu agenda kura uko agenda kura akagenda yita ahubwo akurikira mbese akurikira abandi ibi kazamuviramo kumara igihe kinini yishaka kandi atari ngombwa ndakwakira rero wowe mushyashya wowe utanzinge banyise Ivete Ingabe umwari ukubona nk'uw'agaciro kuko uhishwemo iby'agaciro ahangaha ndi umuterambaraga w'umunyarwandakazi ucisha ibiganiro bye kuri Facebook no kuri YouTube biharaniye guhindura imitekerereze yacu kuko ari byo bizahindura ingiro zacu maze tukegera rwa rumuri tukarabagira tukagera ku byiza bidufitiye akamaro kandi bifitiye isi akamaro ku rundi ruhande ntanga ibiganiro n'inyigisho bifasha cyane cyane abari mu rushako rwangiza iki kiganiro ni ikiganiro navuga nti ntago kireba buri wese ariko kuba ukanze kuri iyi life ntago nkuko nabivuze ejo ntabwo ari lo hazard kuko ngiye sindi umuntu wemera lo hazard ahubwo ngiye ndi umuntu ukunda ikintu bita synchronicity ni ukuvuga ko niba iki kiganiro atari we kigeneye mu minsi iri imbere ari mu bantu uzabyara cyangwa mu bantu mugendana ukumva umuntu sorry ya ikomstrax ukumva umuntu runaka afite ikintu kimeze gutya muri we
icyo gihe uzabasha kumwakira ugira icyo musobanurira kuko wowe wabashe kubona life cyangwa mu mutwe we wawe haze mu cyagitekerezo koko kikwibutsa Ivete Ingabe umwari cyangwa kikwibutsa uri uwagaciro ibiganiro byaciyeho bishobora kumufasha urakoze cyane rero kuba urahangaha wifurije ibihe byiza ejo natangiye mvuga nti singiye kuvuga mu buryo bwa mu ngiye kuvuga mu buryo bwa u kuko ni umuntu ushaka kubwira uwo muntu arahari abo bantu barahari ni groupe ihari kandi riri muri twebwe hano iri muri munuze muri twebwe mu bantu bakurikiye uri uwagaciro abantu benshi bafite iki kintu ni hahandi umuntu wowe winjira ahantu bakwinjira umwuka waho mbere yuko ibindi byose mbese ibindi byose uhita ubyitaho umwuka waho uhita ukwinjiramo uguhereje intoki uhita ubasha kumva imbaraga ze iyo baguhaye icyicaraho kwicara uhita ubasha kumva imbaraga z'ahantu uri ukumva niba ari ahantu hari amakimbirane ukumva niba ari ahantu hari ibyishimo ibyo bintu byose ubyumva nta muntu bikubwiye wa wundi wakwakiriye yaje kukwicara iruhande mugatangira kuvugana niyo yafite inseko nziza muri iyo nseko nziza hari igihe koko ubonamo mbese wumva muri wowe ibyishimo hari igihe no muri ya nseko nziza abafite maske wowe ukabyumvamo ukabona ko ari kukwereka inseko nziza ariko muri wowe ukumvamo agahinda muri wowe ukumvamo ubwoba ibyo bintu byose uwo muntu ashobora kubyumva uwo muntu kandi nanone afite ubushobozi bwo kubasha kumenya ibintu nawe ubwe ntabwo azi uburyo aba abimenye ariko bibari byo bikaza kuba reality mbese mu buzima busanzwe koko bya binavuze ugasanga byabaye uwo muntu rero hari igihe kubera kwikugira kubasha kwikonekta n'abandi uko kubasha kumva imbaraga ziri mu bandi kumva ikintu bababaye kumva ikintu banezerewe kumva inusu ubwoba bubarimo uko kubasha kwikonekta nabo bimujyana mu kujya kubakorera kubafasha no kubakorera mbese ibyo bifuza ku buryo umuntu hari igihe kenshi na kenshi abo bantu usanga barakomeretse barakomerekejwe n'abandi kuko abandi bantu nabi nabyita ngo iki abandi bantu babitiriza hakaba nanone yuko umuntu ahanari kubera ubwo buryo yiyumva uburyo yumva izo mbaraga zose uburyo aronka kuko ni umuntu uronka information nyinshi cyane muri we ahwari yatangira kuvuga bakabona ko ari umuntu uri bizarre iyo bikomeje gutyo ari wa wundi mbese uri muri amvironoma babona ko ari umuntu uri bizarre cyangwa ari wa muntu wagize mbese ujya kwita ku bandi asigaye bakamwabiza ibigera ku rwego noneho uwo muntu nabyita ngo iki yifunga agatamu akareka mu by'ukuri kwerekana uwo ari we akareka mu by'ukuri kugira za information zose agira aronka akabura uburyo ki abasha kuzisohora noneho nuko kumuseka kose agahitamo kugira kwambara iki kwambara maske yambara maske muri ubwo buryo kugira ngo abashe kuba muri groupe abashe kwakirwa ari kugitangaje shuti nziza wowe ufite ikintu muri wowe wambara iyo maske kugira ngo wambaye iyo maske kugira ngo ubashe kwakirwa muri iki muri ubashe kwakirwa mu bandi ari kugitangaje mwibutse ikintu gitoya nuko wahisemo muri makeya kujya mu ruvange iyo ugiye mu ruvange wowe ubwawe uzi ibirori bikuberaho tujye nge nkunda koroshya ibintu biremereye mbisukamo amazi kugira ngo byorohe kugira ngo tworoshye ubuzima aho gatoya ngerageza gucurukura ibintu sinshaka kukubabaza ariko ndashaka kukwibutsa yuko uburyo ki wahisemo kwambara iyo maske we kwanga kwe gukomeza kwerekana ukuri kwanga gukomeza kwikonekta gukoresha izo mbaraga
uburyo ki iyo ugiye muri rwa ruvange habi birori ugataha ukizora ugahitamo kwizora hari nabandi bameze gutyo atari uko muri make atari uko babaye abuse atari ukubera yuko muri make aho bari batabumva ahubwo ko ari uko badasobanukiwe muri make ibibera mu mubiri wabo ibibabaho bagira nubwoba bwo kubibwira abandi ati nimbabwira abandi bahita bavuga ko natewe n'amadayimoni umuntu ushobora kumva imbaraga z'abandi umuntu ushobora kujya mu nzu agahita yumva uko iyo nzu imeze umwuka urimo atari bawe umubwira umuntu ushobora kugira intuition iri ntuze iri develope ku buryo bumeze gutyo bugesangaha agahitamo guceceka yahitamo guceceka akaba ari wa muntu noneho wa wundi iyo habaye iminsi mikuru byagenze gutya agiye muri iyo iminsi mikuru yikubisoka akamaske ke ariko bimubera ibirori Shuti yanjye wataha urabizi ibiba urabizi kurwara urabizi ko wifungirana niyo mpamvu nakugira inama nkubwira nti mu buryo bwo kugukumbuza mu buryo bwo gutera imbaraga nka murumuna wawe cyangwa mukuru wawe mu buryo bwo kugufasha kongera gusubira ku nzira nkubwira yuko muri makeya ubwo si ubusazi Izo ni imbaraga z'Imana karemano Imana yaguhaye. Abantu bafite ubushobozi nk'ubwo nago bakora imirimo iyo ariyo yose. Abantu bafite ubushobozi nk'ubwo hari ikintu runaka bose uko bose bahuriye kuri icyo kintu kikurimo ufite. Wowe kigutera ubwoba. Kikwinjiza mu bandi ukaba umuntu bizarre. Gituma abandi bakwabize ariko hari umwuga runaka ibintu runaka bihwanye nawe ndagira ngo gusunikire kongera kuba uwo wariwe wikwitanya nawe ungire ube wa wundi wumva wongera kureka ayo maranga mutima akinjira muri wowe ayo maranga mutima ukayabyaza inuze inyungu zawe bwite ariko agatuma unahindura huri kuko izo ni imbaraga karemano ni impano y'igitangaza nzi neza yuko hari umuntu zo gukanda kuri life usobanukiye ibyo ndi kuvuga neza ufite ubumenyi nawe ushobora kwandika ahangaha munsi cyangwa ushobora kuzandika ati ntabwo ari ubusazi uyu muntu afite impano y'igitangaza ahubwo nibwo niburyo ki ugomba niburyo ki wabigenza ute kugira ngo uproteje iyo mpano yawe ibirura urabizi nawe ibirura bitazongera bikagufata kuko nicyo utinye nagutinye kongera gufata place yawe kongera kuba wa wundi wariwe ahubwo icyo utinye nukongera kuba abuse kuko abo abakuri iruhande babasha kubona impano nzizi kurimo y'igitangaza barayumva babasha kubona bya nabyitanga iki kubona bya byishimo by'igitangaza bikurimo ha handi bakwita iki bakwita umudabagize rebe umuntu umudabagize uhora mu byishimo rebe umuntu ikintu kibaye ararize Rewe umuntu babwira akantu gatoya agatangira kurira ya atangira kurira kuko abayumva imbaraga ziri muri wa wundi abayumva gahinda bishatse kuvuga yuko uru wagaciro uri igitangaza haguruka fata place yawe gufata place yawe nibishatse kuvuga guhindura ubuzima bwawe bwose aho gufata place yawe nuki nu gufata mbese no kuba responsable kandi ukavuga uti ndahagurutse ngiye kongera kuba wa wundi nariwe singiye kwita kubera abo tugendana
niba bo mugenda n'abadashobora kukwakira ukuri ngube wa wundi useka wa wundi ushobora kwabwira ko wiyumva wa wundi babona mbese babona ibirori biraje birahambaye ukabasezera wamara kubasezera kuko wowe uzi yuko ahuri udashobora kwaguma igihe kinini ikikurimo ni igituma ushobora kwaguma igihe kinini abo bantu wabasezera bagasigara bagukoba shuti yanjye ni ukuvuga ko abo ba mbese muri makeya ubwo bushuti ugomba kubigendera kure bagomba kukwakira ukuri bitaba ibyo ngibyo ugomba kugenda ugasanga bene wanyu bafite amaranga mutima nka yawe babasha kukwakira kuko bariho inahara ama groupe y'abantu bameze gutyo bakaba babasha kukwakira niba uri inahanga uri burayi uzankontakte cyangwa uri mu gihugu ndimo uzankontakte ushakire groupe wisanga mukuri bakwakira ha handi mugenda mwese mugahoberana nta ugucira urubanza na ukugira gute abo bantu nkabo ngabo nta kibi rero kikurimo na busazi ufite ahubwo ufite izahabu nushaka unayite diyama yibyutse ufasha abandi kuko ubasha kumva imbaraga zibarimo mu gihe abandi bazajya kwiga amasomo atuma bazakora n'ibyo ushobora gukora kandi nta mbaraga karemano babifitiye nta kintu bizabagezaho ni ibintu bizabajyana muri sa burnout kandi bitwa ko ari abantu bise cyane ariko ufite impano karemano yigumeho uyidevelope uwige buryo ki bya birundi bitongera kugira bitongera kugufata kuko byumva inyenyeri kuriho amavuta akuriho kuko atari ibisanzwe atari ibintu by'ibihimbano bitagomba n'amashuri menshi kugira ngo ubashe kumva uwo muntu muri kumwe kugira ngo ubashe kumufasha ni impano nuko nabivuze ifitwe n'abantu runaka bakora umwuga runaka ntibigutere ubwoba rero haguruka shuti yanjye ndagukunda uru wagaciro sinaje ahangaha kugusenya naje kukubaka ndifuza yuko wongera ugasubira mu nzira ku buryo uzabasha gukora icyo waremewe gukora ukaba uwo waremewe kuba we nta kibi kugwa ariko ikibi ni ugukomeza ukaryama aho waguye kandi ufite imbaraga zo kubyuka ngwino ukore experience ngwino ukure nanjye ahangaha uri ahangaha naguye kenshi sinzi ntuzi ishuro nshobora kubibabwira ariko nanjye nagize abantu bambwira bati mukobwa we byuka turakubonamo impano kanaka turakubonaho amavuta kanaka nagize n'abandi babona iyo mpano bakaza bameze nk'ibirura gutya banjyana mu mayira ntagomba gucamo byantwaye igihe kinini nawe gira uwo muhate nkuri iruhande abagukunda bakuri iruhande ariko vanaho iyo maske wongere ukoreshe za mbaraga zawe wongere uzidevelope ushake abantu bashobora kugufasha niba ushaka umuntu wo kugufasha ngwino ngufashe kuko nababwiye yuko ntabwo nzabata nubwo bamwe muri mwe bita nkunda ikiremwa muntu uri uw'agaciro uko waba usa kose ishyigikiye kandi nubaha ikikurimo uri umuntu nk'abandi bose waba warize menshi waba warize make waba uri umukene waba uri umukire twese ni ugufashanya nshuti yanjye ndagukunda haguruka nagukunda ntago naba ndi muntuze mu gihe nk'iki ngiki nda ahantu hari urusaku rw'abamarayika mbita abamarayika banange mbita abamarayika nda mu rusaku rw'abamarayika nashushikishije abana ibintu ngo nze nicare nkore life gutya
ntabwo byari ngombwa nashaka kujya kwikorera ibindi bintu cyangwa njya gukora n'ibindi binza n'amafaranga menshi ariko buri muntu n'icyo yaremewe mundi ku mutima uko mbyutse kize birenge imbere y'igitanda hari ari umuntu ufite ikibazo kanaka muri njye akagenda hazamukamo igitekerezo muri njye hazamukamo imbaraga zagatangaza nubwo nabananiwe gute ntasinziriye neza cyane nakoze kugeza saa sita n'igice ndabyuka nashyira ibirenge hasi umunyarwanda bene wanyu abafite ibibazo urabaha iki muri njye agatangira kuzamo ibitekerezo icyumweru gishize nari mfite ibindi bintu ikindi kiganiro cyakomeje kinzamo kuva kwa kabiri icyumweru gishize kugeza vendredi bigera ntangira kumva iki kintu kiganiro musunikirwa kiza noneho mbese gisenya icyo nashakaga gutanga kugeza kuwa gatandatu ntazi ikiganiro ndi kurwana n'ibiganiro bibiri muri njye kuwa gatandatu mwabonye yuko na message negeze nohereza ya dimanche isa munani y'ikiganiro ntayo kuko nayo nyirirwana na bino bintu nazi n'ikintu cyo kuvuga ariko murabona yuko nicara imbere ya kamera bikamanuka kanzi neza ko iki kiganiro hari umuntu gifasha hari abantu benshi gifasha hari abantu benshi gifasha babandi bikubise mu birura ngo byu kuko bose bahuriye kuri icyo kintu bamwe biri developpe cyane abandi ntibati babisobanukirwa neza ariko bose nabara bafite amaranga mutima bega badabagizi ikaze ku rubuga ngo badabagizi bazi yo bajya badabagira barabagira ayango mbasetse ho gatoya ntukoresha ibintu ho gatoya akubwira ko nta kintu bitwaye wikwihisha reka yo maranga mutima ze usenge wegera imana ugira abantu ku ruhande bafite ubumenyi bakugira bakubwira ati ukora gufite ibintu muri wowe bimeze gutya ugomba kumera gutya ugomba kwitwara gutya gutya na gutya na gutya asiga utangire wifashe n'abakuri ruhande wekwirwa ujya kwishaka ushaka gutya na gutya nakoze ibi n'ibi aha na hano hari amafaranga n'iki kandi muri wowe hari n'imano y'amafaranga yakataraboneka shuti yanjye ndaryohewe mwe mubashije kubana nanjye muri kino kiganiro uyu munsi ndananiwe ndikumva naniwe cyane nkeneye kuruhukaho gatoya ariko nibuze iyi message irasohotse kuko numvaga meze nk'utwite muzi umuntu utwite numvaga mwite message ariko ndanezerewe kuko iyi message nzi neza yuko hari abantu iza gufasha abadabagizi banjye babitse iby'agaciro bemera kujya mu nzira izo arizo zose guta agaciro kabo kubera iki kubera kutisobanukirwa kubera iki kubera kudasobanukirwa imbaraga karemano uwiteka yagushyizemo umuntu akirukira amafaranga abagabo bafite amafaranga gusa bavuga ngo witwa nde agatanga izina ry'umugabo uzakora iki mwaka utaha agatanga izina ry'umugabo uzakora iki mu myaka itanu umugabo agatanga agenda y'umugore we kubera iki kuko wemeye gusa gukurikira wemeye kujya gukurikira ariko wowe urita na agenda ukora ihuye n'ibiri muri wowe uri kumva ibyo atari agahinda ariko ntacyo ubu noneho amaso abashije kugenda afunguka gahoro gahoro ntago ntaye igihe cy'ubusa ndabizi
ejo wundi hari umuntu arimo kumbwira ngo ari kuvete we uri umunyembaraga umuntu ugiye gufasha abanyarwanda abantu bafite imitwe ikomeye wabuze iki ukora nindeka nindeka nifashiriza abantu buri muntu wese nibintu bye afite imitwe ikomeye gahoro gahoro bizagenda bigabanuka buri wese nakizanezeza buri wese kubona yinjira mu nzira ye ibibazo bigenda bikemuka nitangira ikiganiro kanaka va mu kibazo nitangira ikiganiro kanaka shyira ikintu mu bikorwa nitangira ikiganiro kanaka basha kwisobanukirwa voilà asigaye nkuko nabwiye umwana wanjye ningiye gutigisa ijuru umwana wanjye ati ijuru rigiye kutugwaho sujyane muri ibyo bintu nangi ijuru rigatigita ubanga aba marayika nangi bari kuvuza mutya ijuru rigutigita uko hari umuntu nkuye ahantu kuko hari umuntu ubashije kwisobanukirwa ko atari ubusazi ko atari ubusazi iyo ufite ujya ahantu ukagira ngo ufite atene ku mubiri wose cyangwa wajya ahantu ukagira ngo energy zose zikakwisukamo wataha ukamera nk'umuntu naniwe ukaba wana unaniwe nk'umuntu uvuye kwirukaka ahasigaye wabona bigenze gutya igihe kinini utisobanukiwe uhitamo kutajya muri iyo minsi mikuru kuyireka ukibera ubwo buzima bwawe muri iyo koko yawe kandi ukutegera abantu niko utabasha nanone gukura niko utamenya ibiri hanze nicyo kibazo kuko ugomba kurenga nuze iyo zone de confort ukarenga ubwo bwoba ukabasha kwegera ku bantu ariko ugatozwa buryo ki iyo bikomeye ugaruka mu nuze muri ya koko yawe kuburyo izo nuze ibyo bya energy byose bitakwinjiramo cyangwa niyo byakwinjiramo umenya uburyo ki wivida ugakomeza ubuzima n'ubu murwayi ngibyo shuti yange ndabakunda mugire umunsi mwiza munyandikire aha munsi uko muri kubona kino kiganiro abakeneye ubufasha ndaboherereza ndashyiraho calendar munoze mu mwanya uza ahasigaye sinzi ndanezerewe ndashimira uwiteka we umpa imbaraga buri munsi suko ndi umunyembaraga suko ndi igitangaza gusa ya mundi ku mutima uwiteka ndareka kankoresha kama ni imbaraga mu buryo nge ntazi ko mu buryo ntashobora kuko ndi umuntu ugira ibintu byinshi byo gukora amplice ufite abamara tubamarayika tubiri hano turimo kugira kwirukanka ariko ndanezerewe rwose uburyo uwiteka akora ibitangaza nicyo nababwira nicishije bugufi ya rero imbere yanyu simba sumba twese turi ku rugero rumwe turafashanya nkuko mbafasha namwe mu minsi iri imbere nzaba muzamufasha turi kumwe cyane ndabakunda nawe icyumweru gitaha isa munani nizere yuko noneho nanone nzaba ndi ahantu hari connection nizaba idahari nzahashaka cyangwa nkorere inuze aho nzaba ndi uwo munota ariko biranezeza gusohoka nkajya munuze iyo ndahandi hantu nkajya gusura ya inuze isindi vire ariko ni byiza iyo hari connection kuko nkesho byarambabaje ntago byanejeje mu byukuri byarambabaje cyane kubona nkora life ebyiri yazi kagenda zicikamo ariko nta kibazo uri kubona ko ibintu bigenze neza ngaho turi kumwe ndabakunda cyane uwiteka abamere umugisha aho muri mwese munezerwe mugire umunsi mwiza murashyigikiwe muragaragiwe ciao.